Mwite IShowSpeed, umunyabugeni cyane ku isi, ukomeye cyane, aho afana Cristiano Ronaldo, aho mwamubonye cyane mu mavideo agaragara arimo gukina ameze nka Cristiano Ronaldo, cyangwa se agakora live ikomeye cyane ari kumwe na Cristiano Ronaldo, abantu benshi bakagira ngo ni ibya prank biri hano ku isi, cyangwa se ngo aba yakoze prank y'amafoto akayakoresha live. Uyu mutipe rero mubona yavuye mu mugabane wa Amerika, aho yaje gusura igihugu cy'u Rwanda, agiye kureba umukino we wa Rayon Sport y'abagore, cyangwa se aho yaje gusura ingagi zo mu Rwanda, aho yavuye mu gihugu cya Amerika aje gusura ingagi, aho yagendaga mu mugabane wa Afurika hose, muri Mozambique, muri Uganda, muri Tanzania, akaba ariho yasoreje. Turakwibutsa gukanda subscribe niba aribwo bwange mbere wagera hano. Urakanda subscribe, usharinge ino video, utubwire ko uyu mukunzi wagaragaje amarangamutima yo kuza gusura igihugu cy'u Rwanda, gusura ingagi ziherereye mu karere ka Musanze, zimuvanye mu karere k'Uburasirazuba cyangwa se mu mugabane wa Amerika, akaba ari intwari cyane. Mubwire ngo sawa sawa kabisa, warakoze cyane.